ariko ikintu cyangize mutwe kubera kwibaza mbese uko nari namenye ubwo bwo muko bukora nuko bwagiye bukora ure kuko no mubyo bwo twari twarabonye abantu baragiye bashyira mu myobo ni nuko kuba umperekeze shigaraye tuvuye hari ahazaza mu bice bya zazaza tujya za Nyamata mu Bugesera mu Gisaka ni hari ahaza ski ni bajya ka ntuze yo ne na ka hari secteur nyine bagize izina ryayo none uko ndavuga zaza paruwasi kera mu Rwanda twavugaga n'uburyo twakurikiraga za mission za paruwasi ibindi byari bitaraba nibyo byagenda guvuga nko kuvuga Kigali Rubavu n'andi zaza rero kugenda tuboneza tujye mu Bugesera kuri uwo muhanda hose buri metero wabonaga umuntu intumbi imwe cyangwa ebyiri ku mpande zombi ntiharengaga metero bitabonye kuno hose kuri ndugeririye nta kindi cyamada nibazaga se aba bantu bari bahunze babisha bahunze abantu se bari babatwaye bagira ngo bagire bakagenda babica bikarinda bigera mu Bugesera ni byambere ikibazo nibaza yango bone kuri uwo muhanda hose buri metero imwe ubona umuntu aba intumbi cyangwa aba intumbi nyinshi ariko ntiharengaga metero itabonye intumbi kandi ku mpande zombi haruguru no hepfo ukibaza se abantu hari afite nka za kilometero zigeze kuri 15-20 se abantu barahungaga bakagenda babica bahunga ku itariki 13 ukwezi ni kamenaga amasekuru mu Kinyarwanda niko kwitwa kuno kwezi umwaka ni 2020 tugiye gukorana ikiganiro na nyakubahwa Dr. Tito Rutaremara aratangira atwibwira nubwo nari maze kumuvuga ariko afite uko yivuga mwatangira mutwibwira nitwa Tito Rutaremara ndi umunyarwanda ikintu ngira nkubwire ni iki hari abantu benshi batazi ko muri dogiteri baro bivuze se dogiteri monte ntabwo ndi umudogiteri simvura ntawe ndavura ariko yango niba bavuga yuko nize amashuri nkagera kuri dogitera nibyo nagize dogitera muri aménagement du territoire rural and urban planning kaminuza ya Kirimufira mu Bufaransa. Murakoze cyane nyakubahwa. Tugiye rero guterura ikiganiro kiragaruka ku mateka y'umuryango wa RPF Inkotanyi ariko ku ngabo zayo zaje muri CND uyu munsi wa none ni ingoro nshingamategeko y'u Rwanda. Hanyuma noneho mutubwire zirangabo zaje zifite iyihe misiyo. Misiyo yari yo kurinda abanyapolitike kuko mu masezerano y'Arusha twari twemeranyije ko tugomba gushyiraho leta ihuriweho n'amashyaka yose ubwo hanyuma hari abacu twaraje ariko duherekezwa na batayo yaduherekeje yerekeje abanyapolitike bajya kuba abaminisitiri bajya kuba abadepite hanyuma rero hari n'abakadire politiki nyine bafashaga bagomba kuba abadepite bagomba kuba abaminisitiri mu bikorwa abasekereteri cyangwa abandi bose bagomba kubafasha nibo rero izo ngabo zari ziherekeje zirangabo zahageze mu kuhe kwezi uwuhe mwaka muri 1983 mu kwezi kwa 12/28 kuko noheli n'uwo wunani twabwumvino batayo yari kuriwe na General Kayonga icyo gihe yari ku ipeti rya leta na colonel hanyuma umutwe wa politiki abanyapolitiki bari bakuriwe nande
aba nya politiki ko twahituje ubu tunaza rwose cyo gihe na chairman wa APF twarazanye Colonel Kanyarengwe kuko yarahari yari numubaga yari numubagomba kuzaba ministre urumva niwe warubakuriye kuko chairman wa APF ni waruhari tuza ariko mu buryo buri amaze kugenda subwo abari bari hari abari bayobowe nande byaterwaga ni igihe kuko tuhari twagomba kuhera ko tuza turahira bashyiraho leta guverinoma bagashyiraho n'inteko ishinga amategeko bakabirahiza byose bigatangira bigakora ariko aho bigiye bipfira abantu baragiye habanje ku chairman aragenda nabandi bari bamufashije wa cadre bari bamuherekeje hanyuma ariko uko bikomeza bigenda nabandi bagiye barakomeza baragenda iyo tuhaga duhari byaturwaga kuko hari abantu bari muri abari turi muri komite executive ya RPF nige izimungu seti sendashunga ni twe twari muri na Patrick Mazimpaka ubwo rero twe twayoboraga ngaho twaterwaga n'uhari muri icyo gihe babaga hari abandi badahari kuko si ntibaga bahari buri gihe bagarukaga ku murindi ku bintu ntibyari ngombwa kujya ngo tugume hariya cyangwa bakazanwa nuko wenda hari inama tugiye kugirana na n'abandi n'andi mapariti naba guverinoma na za ambasade kuko niko twagendaga duhura nazo nawe uwahagumye rwose nkagumye igihe kirekire nige muri icyo gihe cyose muri RPF inkotanyi mwari mufite uwuhe murimo igihe ubwonza bwa mbere bwo nari narabaye secretary general wa RPF hanyuma duhindura izina tuyita coordinateur des activités RPF ariko ubwo nza nyine twari tumaze gushyiraho abazasigara muri RPF n'abazajya muri guverinoma kera nagomba kuza nkayobora itsinda ry'abadepite mu nteko ishinga amategeko wari kuba nk'uwo twakwita perezida w'inteko oya ntabwo ari igihe perezida w'inteko kuko ibyo byajyaga guturuka mu maparti yandi mato yatari ya RPF na guverinoma etwe yena nari umukuru w'igroup yacu ya RPF hari nabajyaga bavuga yuko warushinzwe guhuza abasivile bo muri RPF inkotanyi n'abaserikare bo muri RPF nibyo nyine ibwo bwa mbere nyine tutarajya ku rugamba nari secretary general ku icyo gihe aho tutangirira urugamba rero hagomba kugira coordinateur uhuza abasirikare na civili niko nari nshinzwe ariko ni umurimo wa secretary general nuko twahinduye amazina duhindura n'izo za activite kuko mbere ntibyari biriho byo kuba mufite abantu ku rugamba n'abasirikare twari umuryango gusura aho ngaho nubwo witeguye ariko nyuma nyine hazaho ibyo guhuza abasirikare n'abasivili no kureba ibikorwa byose nibyo nari nshinzwe aho niho wahise ubonera korosayini ku cyombo ku cyombo nyine kuko ubwo twagomba kuganira nabo ubwa mbere nibwo twagomba nyine kuganira n'abasirikare n'abandi bose abo bagabari nibwo nabonye icyombo nahawe icyombo niyo wahabwaga icyombo rero wahabwaga na n'izina ryawe bazajya bakuvugiraho korosayini nyine nibwo nayibonye ariko iyo bampaye ariko yaturutse ku byo babana na mbere yaho kuko banyitaga abo twabanaga harimo abo twabanaga b'abasirikare baga bakirimo abasirikare kwa mini bambe bo kwa Museveni na natwe bari baranyise Gorbachev ni yari Sirino nari mfite ariko yari Sirino nta nubwo cyari izina rye ya clandestine kuko naryo nari ndifite iriya gusa yari Sirino bagendaga batanga noneho mbonye icyombo kuko icyombo cyakorwaga n'abasirikare
bahera ko gukoresha iyo cosine bari yomenye nayo kuki bakwise Gorbachev ngira ngo byaturukaga ko Gorbachev muri iyo myaka yo mbere yaho yari yarahindiye ubutegetsi bwa Rusiya azana ibyo bahita protest Glasnost na ni ibice bitatu kubyira transparency no guhindura ubutegetsi bwo muri Rusiya yarahindiye ubutegetsi bwo muri Rusiya kugira ngo wongere kuvugurure cyangwa byahuye nuko muri icyo gihe natwe twahinduraga system yarano tujya ngo dushyire mu tuye RPF ibe itangire ngira ngo wende nabo byaturutse babonaga nawo bikora neza sinzi ko babonaga bikora neza kubwo babonaga bikora abwo turiya muntu arimo arahindura ibintu nk'uko kuri chef yabihindiye muri Rusiya ubwo ni nawe izina ryaturutse ariko nari nabaga mfatanyije n'abandi sije gusa wende nuko babibonaga rije byirukankagamo kuko nyine na isokete general urumva n'iyo byirukankagamo mwatubwira rero mu mibereho mwagize muri CND uko byari bimeze CND nyine tuzi bwa mbere tuharaje ziko abantu bose kuba ibyumba bari dutegereje naho u Rwanda rwagendaga ruvuga ko bari buditeremawe n'icyo babonaga bishimye dutegereje mu mpunzi zari ziri nyacyondo hariya nazo bavugaga ko ziri buduteremawe ahubwo zaje zishimye ziri ku muhanda ziza tureba aho twanyuze hose ku byumba kurinda tugera muri Kigali babonaga abantu baje benshi batureba bamwe bazanwaga n'amatsiko abandi bajaga bishimye babane amapikipiki yaduherekezaga turi imbere n'abantu bose ku muhanda kurinda tugera muri CND ba nyenzi twinjira muri Kigali twanyuze muri Kasatariya tunyaka urutindo Nyabugogo ariko banga ko ngira ngo bari bashyize banga ko tunyura muri za ministeri kugira ngo nate abantu badahurura bari muri ministeri niko kutunyuza muri Puaruru tuzamuka hariya ahaka ahinguka ku kuri ministeri ya defense hariya ari hakiri ari abantu n'ishyamba abantu batatu tuye tunyura ubwo jandari muri yari ruguru ariko ifite ibintu ze ntabayirebaga twinjira mbese umuhanda hariya harira hari hose rompwe ariko hinjira muhanda tuboneza tujya muri CND ariko bangaga ubundi muhanda nyabagendwa wo kuzamukira ku Kinamba ukazamuka ukaza kunyura muri za ministeri begerayo ariko bangaga yuko abo bantu bose bahurura none bakaza guhurura no muri za ministeri na za ministeri zigasuruka zije kureba inkotanyi urumva nicyo bangaga ariko banitunyuzaho ngaho n'ibyabuje ko abantu basaga nanone turahageze nta kundi twaratangiye ubuzima hari hoteli iriya CND uko ikoze yari ifite hoteli y'abadepite bajyaga baza bakararamo hanyuma ariko ni bari baratangiye kugira ngo kuraramo ku ubundi bacumbika ngo bari bafite ahandi bacumbika banza baracumbikiraga hariya mu Rugwiro mbere ariko bazabazana muri iyo hoteli nitwe twayinjiyemo ubwo bayicemo ibice bibiri ari igice cyagumanywe na Leta y'u Rwanda n'abasirikare babo bahari n'abapolisi ariko igice kimwe kibi cyacu ariko icyo hejuru mu kurara n'ibindi niho twararaga ariko ibiro n'ikibi mu gice cy'ibumoso iyo twinjiraga twarazamukaga tukinjira ku ntabwo twinjiye nta nubwo ntabwo twinjiraga muri CND nk'uko ubu hariya umuhanda umeze baratubonezaga tukagenda tukinjira ku gishusho twinjira mu kuriya muhanda ujya kuri Sena ho Seniri ubu ni barafite kuko ako gace kari gafitwe na guverinoma barahubatse ndetse harimo n'ibintu by'ibiti n'insika tutarebayo n'ibintu byose haciyemo inzira ariko harimo inzira hagati nubwo urugi rwari rukinze ariko rwakingurwaga iyo twaga twinjiye kujya muri mu nteko kuko inteko iri
yari ku rugo ruhande rwa guverinoma twe twa dufite gusa ahantu ibiro ibiro naho kurara na nahandi ni hari na nasari polibara yari hepfo niho twari turi tuje rero ubwo kuko abasirikare bacu icyo batangiye nubwo shaka indaki zaho zo kwirinda ariko bashaka nizacu none tuhongaho dutangira gukora imirimo ubwo twatangiye guhura n'amaparti yandi ndetse tutangira guhura n'abanyarwanda baza kureba hari abazaga kutureba bishimiye hari abazaga kuko bafite amatsiko hari abazanwaga n'uko baga badukunze baje kutuganiriza hari abazaga mu mirimo nk'abamba ambasaderi n'abandi batekinisiye bazaga hari izawe nije zazaga kuko zumbaga tugiye kujya muri leta hari rero n'amaparti twahuraga nayo ayaza bazaga amaparti bakaza kutureba aho ngaho ariko abandi muri gihe twahuriraga hanze ubwo twatangiye tujya mu manama inama ndetse kuko uko byagenze bya tuhageze iminsi byagombaga kugira ngo tube bashyizeho guverinoma n'inteko ntibyabaye noneho bitangira yo kugira icyo gihe inama nyinshi zo kuganira n'iki cyabaye n'iki ukagiha habaye inama zacu ikaba inama tugirana n'amaparti yandi yatari ya Emerende akaba inama tugirana na Emerende akaba izo tugirana twese hamwe akaba izo tugirana bari hamwe na buseribateri baza ambasade ne Amerika Ubufaransa Ububiligi Ubwongereza na Tanzania izo zakundaga kuba zihari hanyuma n'abahagarariye Loni n'abahagarariye OUA zaga bahari ugasanga iki buri gihe dufite inama rwose icyo gihe tubaga dufite inama indi mirimo rero twakoraga yari yo kuganiriza abanyarwanda nyine bazaga hari n'imirimo twakoraga yo kujya kugira ikiganiro cya conference ne abanyamakuru bakadusangayo tukabaha tukaganira nabo abamaradiyo bakadusanga za televiziyo z'ahandi n'amaradiyo ya hano yadusangaga mu imbere ariko natwe twakoze za conference hari imwe twakoze muri hotel Mubano Meridien hari n'itwahoze muri diplomate ubu ngubu ngirango niyo Serena yari itari ivuga ngo be Serena twakoze ikiganiro kinini abantu baraza na hariya baradusanze genda tuganira nabo mbese imirimo ikomeje ityo ariko imirimo myinshi ari yo kuganira n'abantu kuganira n'abanyarwanda ubwo twari tutaratangira intambara itangiye nibwo twatangiye kwakira impunzi n'abakomere no kuvura abantu bagendaga bakomereka wenda tutari twinjira ku gice cya jenoside yakorewe abatutsi imaze gutangira ndashaka kugira ngo musobanurire abakurikiye izingiro YouTube channel ukuntu abasirikare babagaho hariye ni ikibazo ubundi nakabaye mbaza umusirikare wari uri umwe mu bari bariyo cyangwa umwe mu bari babayoboye bari no kumurindi ariko namwe hari icyo mubiziho abasirikare ubundi ibikorwa byabo biba bizwi gucunga umutekano yari abasirikare ba leta yari inyeshyamba hariya mwabagaho mute hariya urumva cyambere mu gitondo kare saa kumi n'igice barabyukaga bakajya kuri caka mucaka nk'isaha yose bagira caka mucaka bakajya kuko natwe rimwe na rimwe hari ubwo twagendaga tukajya kwirukana nabo ariko inyuma babishatse bakajya bakomeza ariko twe n'ibyari ngombwa ariko nk'abakada n'abandi barabikoraga buri gihe icyo gihe barangiza bagateka abandi bakagera igihe cyo gufungura abarangije bakajya mu bikorwa byabo byo kureba imbunda zabo gukora no guhabwa amabwiriza n'abayobozi icyo bagomba gukora bajya kure gukomeza bakareba abarinzi bari kuri gadi abakorana na n'abasivili wenda tugiye kujya hanze bari duherekeze
kwa yubabwira ubwo kuri bwo bari bafite rero na system yawe yo kujya kushaka makuru kuyatara ngo ni ngombwa ariko nibiri kumugaragara bari bafite ko bohereza bakajya gushaka makuru na byo n'abasirikare bose bafite ko bashaka makuru ni byo izo routine kujya kuri garde kujya kuba kuri aho bategereje guherekeza abantu za guherekeza abantu bagara ku murindi kujya gushaka imizo guteka ku murindi kuko niho bazishakaga n'amakamyo bakazana ndetse n'ibyo kurya ubundi iyo ibyo bidashoboye kugurwa ari kunyuma twose gihe tubigura hari ari ku imizo zo gutekera hari yazo zavaga ku murindi yumva ko bagomba kugenda ariko rero bakaba bafite no kuba harimo abari buherekeze nyine abapolitisi bagaruka ku murindi abari buherekeze bashaka kujya ku murindi abari buherekeje abasura abajya gusura ku murindi baba abanyamakuru baba ambasaderi baba abantu ba ofisieri baturutse mu bindi bihugu bakaba harimo bari bugiye kubaherekeza ubundi rero nimugoro bakaba kita Maduna natwe twajyagamo kubyina tukaganira urumva ubuzima bwa buri munsi nuko bwaga buteye ariko ubwo bakaba harimo neza n'igihe cya exercice zaburetse navuze kita Maduna ariko ari igihe bajya gukora za exercice zindi zita wenda zitarasa kuri barasa kugira ngo babe bari alati buri gihe buri gihe habaga hari imirimo nk'uko iba iri ahandi umuntu yakwibaza ngo hari ahantu mwahamaze amezi mbere y'uko jenoside iba ku itariki 7 z'ukwezi kwa kane 1994 mwabagaho mute mu buryo nta bitero bajyaga babagabaho hari amwe ari mukikijwe n'ibigo byinshi bya gisirikare ndumva ari ibigo 7 n'indi mitwe y'intera hamwe yari hari n'abafaransa n'abandi bantu batakundaga inkotanyi nta bitero byigeze bibagabwaho mbere muri ari ya meza ne mbere y'uko jenoside itangira byagerageje 2 hari kimwe barashe ngo bacu bava ku bavuye ku murindi babarasira gasyata araswa n'abantu bari barasaga bari muri mu mazu ari hakurya no hakuno icyo gihe abana bavamo bajya mu miferege basiga barwana ariko barashemo umwana umwe arapfa hanyuma uko bakomeje kurwana bari aho mu miferege kandi bari bakeya abacu bari muri CND bafata abagiye huta muri kamyoneti bajya kubafasha barabirukana aho ngaho bari baje babateye noneho baza barataha ubundi nabwo bagerageje kurasa barashe interahamwe zarashe bakarenzi ba bavamo bari muri Gomo bajya muri Minwari bavuye iwacu barabarasa icyo gihe rero abahungu bacu imbunda bafite bayiboneze barasa abo bantu barasaga bakarenzi barahunga baragenda nibwo mbere ya jenoside nibyo bagerageje kumugaragaro ngo ntiyabura gutundi dutoya nk'utwo wenda tutamenyaga ibindi byabaga byamenywaga n'abasirikare twagari duke wenda hari uwo yaje imbere y'akazi ntabwo ibyo ni byo binini byabonetse umuntu yakwibaza ngo iriya nzu ubona iri ku gasi ni ukubwira ahantu abasirikare bimenyerewe ko baba ahantu mu bihuru mu mashyamba hari ubwihisho iriya nzu iri muri metero nka 800 hafi y'umutwe w'abajepe warindaga perezida Habyarimana n'abandi bayobozi bakuru ni abasirikare baba bazwiho imyitozo iri ku rwego rwo hejuru mwagiye kuyihitamo mushingiye kuki mwatubwira uko byagenze urumva mbere kukubwa mbere twashatse yuko wenda baza tukabibyumva hagati barabyanga ndetse tuporopoza Kinihira nabwo barabyanga n'abandi ndetse n'abawuserivateri bakabyanga bati hariya nta bikoresho ntaha abantu bajya ati ni muri uko mujyi Kigali noneho Kigali
Dutoranya ko baduha Kigali baranga bo bakavuga ko Kigali tuyegereye televiziyo radio ko twayifata ngira ngo nicyo bibwiraga baranga bo badupropose kujya Kakami natwe turanga kuko Kakami nyine urumva nubwo ari ahantu hiherereye ariko buriya imihanda yose yajyaga yo yari ibitaka nakuvuga ko twaga turi risque yuko bagenda batega mu mihanda abantu bakagenda bahagwa batega ho bisase noneho banyuma batega batoranya ndibuka abantu bari barimo James Lee akabari yarahari baje kureba batoranya iriya sende sende rero buriya yubatse bikomeye yubatse ahiteguye ariko hasi harimo kavu abantu bagiye bihishamo ni naho hatugize na biriya kizu guhera Habyarimana barashwe birashe barinda basohoka muri Kigali bakiharasa hatoranyijwe hanyuma ku basirikare babonaga ko hashobora kurindwa icyo gihe natwe twabajije tugiye kuze ko tugiye kujya hari ahantu kandi ko abantu byagaragaye ko dukikijwe n'abasirikare hirya no hino bizagenda biti icyo gihe umukuru w'ingabo ni nawe watubwiye ati batayo nk'iyingi muba mufite nishobora kubarwaniraho nk'iminsi itatu n'itanu tukaba twabagezeho cyangwa se nishobora kubafasha ikarwana igenda mugenda babazana tugahurira mu nzira ati batayo nicyo n'ikibimaze ishobora kwirwana mu minsi ingana ityo itaratsindwa n'abandi tukaba twabagezeho arumva iyo cyizere twakifite yuko yanarwana mu minsi ine itanu cyangwa se yarwana mu minsi wenda mike ariko abantu barimo babagenda baboneza bajyaho iri bigahura n'izindi zaje kandi koko mu minsi ine ngira ngo nibwo yatugezeho intambara itangiye Alpha yatugezeho ubwo rero tuje rero urumva ni kurinda iriya si ukuvuga ko abasirikare bagomba kujya aho barwana wenda kurinda ni ukurinda abasivili baga barimo wenda n'inkomere n'abandi ariko abasirikare bo ntabwo bajya ngo kukizu kukikare bagombye kujya aho barwana nabwo indaki zabo zari aho birangirira bari bazishyizeho ariko mu gihe cyo kurwana bateye ni bigiye imbere buriya baragiye bagera kuri iriya rompwe ntikiri rompwe hahoze rompwe ubu ngubu hariya iruhande rwa convention center buriya hari rompwe baragiye bashyirayo indaci zabo zirakomeza no kuri minisiteri ya justice hariya nepfo hasi ugeze ku gishushe n'ahandi none batangira kubikumira hariya ni mbunda ya mbunda iri hejuru irasa abashaka kubansinga n'abandi bo barasa bari mu ndani ubwo nta nubwo bagumye aho ngaho agaze kaguma aho ngaho agasigaye karu bakarasaho abo mu Rwanda bakarasaho bohereza ibisasu binini bakarasaho barasa na kiriya kizo yenda dusubiye inyuma gatoya mu guhitamo CND bo haje timu ya gisirikare ihahisemo iraje igeze ku murindi duhe ishusho y'uburyo babibasobanuriye gute rimwe na rimwe twabaga tutazi kiretse abaga bahazi twe ntabwo twabaga tuhaza hariho ariko baranabishushanyije batwereka aho byari bimeze nuko naho biri ni nacyo cyatumye tubaza tuse ko hari ahantu hari hagati mu rurimi urumva hari ka Kigali hari ka Kanombe hari abajp hari Kamye hari Jari hari na Mont Kigali byari ifite ibisasu binini na Kamye na Kanombe rebero ntago ngira ngo wenda bari bahari ariko bakeya
na gendarmerie urumva twari hagati mu rurimi byo ibyo byose aho twagiye kujya muri Kigali hose twagaturi hagati ariko babonye opposition kuko nta handi urumva batashatse kujya kuri ntuza baranga baduha kamina kubwira impamvu bahanze none batoranya hariya kandi nabo nyine na hari haboroye kugira ngo nuko twahari atoroye kandi haboroye nabo nyango nuko ba aba abantu baza bakabamo kuko hari hari ibyo hari inyubako nyine zo z'inteko n'abasirikare bakahaba bakatekera bakakorera byose urumva ni nabyo no kuri rwo ruhande hari abantu bo kuba kandi hakaba ari ahantu hategereye abandi bantu bagenda banyura ku buryo ari ahantu honyine kuhinjira kuri uriya musozi no kwa kuruhushya na mbere hose ntiwa winjiragamo n'igihe cy'inteko yabaga ihari ari umusozi witaruye ubwabo gusa nyine nuko ari hagati n'urimi nabo basekaye bahagaze babihaje babireba nyirango ne rero n'abasekaye barebaga bati buriya abantu bacu niba rinda nk'uko byagenze bakarinda bakabuza kwinjira bazajya barasabira bisasu binini ariko barasa bisasu binini ubwo ikizo kikomeye cyane abantu bajye mu ndaci hasi cyangwa muri kava abasibiri bahari ni nacyo bazaba ni nako byageze ngo bari babibonye ibyo byose nuko ariko bimeze kugeza igihe nyine abandi basirikare bazi itariki ya karindwi irageze igeze wadishusho yuko byagenze kugeza Alpha Mobile Force bagezeho itariki ya kare mbere y'itariki ya karindwi abantu bagendaga bapfa bahoraga barahise abantu kumva bishanga kumva bishahariya kumva bishe bakanaka hirya no hino nyuma ariko itariki ya karindwi ya gatandatu nimugoroba nibwo twari hari twari dufite kantine abantu bazaga kuguramo ibintu bakaba bashaka kunywa inzoga na za fanta n'ibyayi bakaba hari ndetse ku mugoroba kuko abashobora kuba ababyina bakanahabyinira hari na muzike n'iki ubu rero abantu bari bibereye aho twe twari twaje hari abari baje kutureba harimo abanyapolitiki buriya nka Nsengimana Joseph yari Nsengimana Joseph yari yahaje n'abandi bari baje kumanywa ariko basubiyeyo ariko we yari agihari ndibuka n'umukuru wa Croix Rouge International nawe yari agihari hanyuma nka saa mbiri n'igice nk'aho ngaho umwana w'umusirikare niwe wabwiye abandi ati nabonye ikintu cyerekana ko isa n'ibintu bihiye hirya za Kanombe ariko abantu ntibambuye icyo ari byo ariko bikigira bityo ubwo nyuma y'igihe y'iminota nka mirongo itatu Airtel itangira kuvuga yuko perezida yapfuye bavuga ko perezida wabo yapfuye n'iki ariko ubwo abo hanze bo kuko za media zo hanze zarihutishije zibitanga kare tugiye kuma tumva n'abadutelefone bava hanze ngo Habyarimana yapfuye se ko ni iki batubaza amakuru kandi twe tutarayamenya ubwo ariko biba bitangiye kumenyekana hose none batangira kuturasa ubwo tutangira kuturasa ndetse tujya mu ndaci zacu ndibuka hari bamwe bari bakiri hejuru kuko bari batangiye kurasa muri ibice byo hirya n'ahandi nk'uko hari muri Kigali hari hasanzwe haba imbunda batamenye ko batangiye kurasa kuri Sende baza kuza badusanga batayiwe bati baraturashe barashe hejuru muri kantine aho ngaho badusanga twageze mu ndaki tutabarete kurasa byatangiye kare twagiye mu ndaki kare iryo joro banditse ba nk'uwo muri Croix Rouge twararanye arara aho ngaho mu ndaki mu gitondo ku munsi ukurikiyeho batwarwa na minwari imutwara aho yabaga abandi rero tugumanaho nk'aba Yozefu hari n'abandi bandi bari bahari tugumanaho bari mbese byahafatiye saa mbiri n'igice bagihari
ariko abundi abandi batahaga kare kuko anga ko ngo nate bataza guhura n'interamwe zagiraga urugomo zikabica zikahotera abantu abagabo baje batahaga kare ubundi ariko harabakererwaga nk'uko umubwiye abo bakererwe bakageza icyo gihe ubwo iryo juro twaraye mu ndage turimo ariko ndacyo gutaziyemo nka saa tatu ubwo nibwo byatangiye kuba byinshi baturasa nibwo batangiye gukora saa sinde mbese bakomeza barayirasa igihe cyose mukajya gusa muzamuka mwumva mumenya mwumva ko mbese uko amazi ateye haragwa amenya kunyuramo hagati ko batari burase ngo byinjiremo n'indaci yacu yari iri hagati y'amazi abiri iri hagati ntabwo yari hasi mu ntuze cyangwa hanze ariko yari hagati y'amazi abiri ubundi bakarasa ibyo turayimenyera ko bagendaga barase kure wanagenda ukagenda iruhande ariko webita kujya inyuma hagaragara kugira ngo kuko buri gihe babaga barasa ibipombo bitakugwaho cyangwa bikakwica hari umuntu wahakomerekeye n'umwe ni umusirikare yakomerekeye n'abakomereka ku kuboko nabo ubundi ntacyo abantu babaye aho ngaho ubwo byaratangiye muri icyo gihe nta kindi twabaga twirwa mu ndaje barasa ariko noneho muri aya majoro icyo gihe twari tukibwana n'amatelefoni twibaza se ibintu byagenze bite na telefoni ye Roger Bobo muri iryo joro Roger Bobo yari umukuru niwe wari uruprezidante wa Loni politiki wari ukuriye mbese ibya Loni byose byari biri hariya aminwari mbese niwe wategeka aminwari bitari abasivili n'abasirikare mu bya politiki uhagarariye secretary general wa Nations Unies Roger Bobo ndamubaza nti se nibite ku byagenze bite ko ubundi ibintu nk'ubu ngiye bibaye mu masezerano ya Arusha twagombaga guhamagarwa tugahura kuko nari muri joint political military joint committee yagombaga guhura kugira ngo ibyiye irebe kwishyiraho abandi indi niba perezida apfuye bakabashyiraho undi ikabyiga ikiga mbese abajya ku butegetsi muri icyo gihe arambwira ngo ntabizi ntazi kandi nde ko batangiye kuturasa barasa hose nibyo ati ntabwo mbizi sinzi ibyabaye numva ari ntacyo ashatse kumbwira nari twari dufite telefone ya Dariel ndamutelefona ndamubaza ati mbare ati twe tuvuye mu nama ese inama ki ati twahuye n'aba bagosora ati hamwe n'abandi basirikare bandindira Imana ati tuhura na ari ambasade wa Faransa ambasaderi w'Ababiligi w'Abadage n'uwa Tanzania ati na Roger Bobo niwe wari uyoboye iyo nama ati nanjye ni se mwavuganye tubate bashyizeho ntuze y'agateganyo y'abasirikare junte y'agateganyo y'abasirikare igomba kubikurikirana muri iki gihe kugira ngo hatabaho hatabura ubutegetsi mu gihugu ni se n'ibandi ati ubundi bashyizeho umukuru wayo ni General Gatsinzi atari ko kuko adahari umwungirije General Ndindirimana niwe uriho kuko Gatsinzi yari byabaye ari mu majyepfo kandi kugira ngo aze ntabwo yashobora kuza umwungirije ni Ndindirimana ntise biragenda bite ko batangiye kurasa nti kandi mukaba mutakurikije mutaduhamagaye kandi mu mategeko mu masezerano y'Arusha ariko byanditse ngo hajyeho iyo nama ati simbizi ati niko byakozwe ntise niko Roger Bobo se namuhamagaye akambwira ngo ntacyaze ati yakubeshye ati kandi inama tuyivuyemo nti amatelefoni ya Ndindirimana ndamutelefona Ndindirimana ndamubona ese ko icyambere mwabishyizeho mudakurikije amasezerano y'Arusha ati igihe imizi twe twagiye nk'abasirikare twumva ko hatakwiye kujyaho ubutegetsi bubuza ibintu kuba nabi
nise kandi ko mwica abantu byatangiye genocide yatangiye gukora kwica abantu bica ba ministre babamaze abatutsi babamaze ntibite mwabihagaritse none ko mwagiye ni kandi ko mvari we bashyizeho kuko gatsinza atari hano ati yewe ati ibyo bintu ubabihagarika ati ndumva yaba bagosora eh none ndamubwira naga kumbwira nti kandi ko ari we mukuru se kanyoreje kuri bagusa se niwe mbimbwira nise ba matelefone yabagosora eh ama telefone zebyiri telefone kuri imwe bagosora ndamubona nti turaganira nti colonel se muraho nti none se ku bintu bimeze nabi kandi maze gushyiraho leta nti mwaduhamagaye ndakurikije mwakurikije amasezerano yarusha ariko wenda mwuko muvuga ngo mwashyizeho agateganyo kugira ngo habe hariho ubutegetsi ati niko twabikoze nise ko mwakomeje kurasa muri ica ba ministre maze kubica abantu zaba abatutsi hiye no hino baragenda baraswa bicwa ubwo rero nabandi bapfa nise biyagenda bite atuye ati mihangane ati tugiye kureba uko tubikora niyo ubwo hari ngira ngo nka saa 8 ndategeze nka saa 10 bikakomeza tongera ndamuhamagara nise bite kandi ko mwakomeje kwica abantu cyo giye rwose bari bagiye kwica none abinise bose bo babarangije ubwo kuri iyo tariki tugeze ku ya 7 kuri ari minwe inyuma ya minwe ago mbere bitangira byari ku ya 6 kuko bapfana imana yapfuye ku ya 6 ku minwe ubwo noneho mu telefoniye ndamubwira nti sibwo ngubwo urabona ko tubireka nga tukareka abantu bakomeza gupfa twari tukwiye kuba twahamagaye natwe tugashyiraho ubuyobozi hamwe none kandi mubanye mumaze kujyaho ari bw'abasirikare nti mwahagarikana genocide nti mwanababwira ngo bahagarike nti murumva turi bugeze ko tuzabyemera ara akwa kupara nkupa noneho ubwo ngubwo nyuma y'iminota 30 umurongo wacu wa telefone si n'umurongo wacu gusa ni n'umurongo wose wa 8 bawukuraho hari umurongo 7 yari igizwe na bire bintu za Nyamirambo za Kigali muri plateau n'ahandi ariko hari 8 byari bigize harimo Kakiru na za Remera babikuraho ubwo nta kundi twatungiye kuvugana nabo ntitwatungiye kuvugana ndetse n'abandi batuvugishaga abo hanze mu Rwanda hi no hanze nabo mu Rwanda wenda bagendaga tuganira nabo tukiganira nabo ko mbere ubwo ari bwo twaganiraga nabo buriya twanaganiye na wingira imana gata ubwandi se bimeze bite ati turacyari aho atari ko mfite abasirikare baroni nibo bandinze nisurumva bigeze kuri ati simbiza ati tubundi baroni bandinze bya ntacyo byabitwaye kuko bahari ariko ubwo nyuma barayiciye nitongera kujya tuvugana abandi twagendaga tuvugana nabo nyine bandi bose babaga bari hirya batarapfa twaravuganaga ariko telefone yacu bayikuyeho abari batarapfa twagendaga tuvugana n'abaturage twavuganaga baduhamagaraga abo hanze baduhamagaraga irinye yose bayikuraho ubwo dusigara gusa twebwe abo tuvugana n'abari ari kuri za ntuza za mesaje zacu zituruka ku murindi ubwo mwasigaye mukoresha itumanaho rya gisirikare twasigaye dukoresha itumanaho rya gisirikare naryo ritari ryo kuvugira ku ntuza ariryo kohereza za signals zoherezwa zanditse ngira ngo nibyo byaga byoroshye kugira ngo batabinyuzamo bakabyumva ariko n'ubwo wenda abasirikare bazigumanyemo ariko twasigaranye izo ngizo n'ubwo twagumanye za ntuza zacu ariko zari zitakikoreshwa za laptop zacu twarazigumanye yabiri laptop za ntuziriya radio koro twazigumanye ariko ntitwazakoreshwa cyane bakoherezwa kohereza iyo twakoreshwa
bafite system uko babihinduraga buri gihe babaga nabihindiye buri gihe babona ko ntaba bitaramenyekana barakoreshaga ariko nyuma ubundi bakabikuraho bakongera kuhindura kuko ntibyamara gihe wenda technologies bazageze kabazabihindura Bwo uburyo bwa gisirikare bakora bajijisha umwanzi ibyo rero nuko twagumyaho ubundi tukajya twarawo tangira none gukora akazi ko kwakira impunzi zaje kohereza abasirikare bakageze kuzishakira buri zaba nabandi baje ni batari abatutsi umvaga bashaka guhunga bahungira ngo ba opposition iyo n'abatari opposition bahungaga wenda baraje baradusanga inkomere none dushangira kwakira inkomere zashobora kuba zigiye twakira abasirikare bacu bagendaga bakora hirya no hino abo batabaraga bakabazana bashobora kwizana abo bakoragaho bafashe inkomere bagendaga bakura hirya no hino bazizanye ninjoro tugenda tutangira kuhagira rero na CKB abasirikare bacu baravura noneho n'abahunze nk'ababiruta niho bahungiye nabo batangira kuvura baburiraho ngaho mbese imirimo yahindutse yari imirimo yo kujya kwigisha hirya nino yahinduka imirimo yo kwakira impunzi yo kuganira n'impunzi yo ariko kwigisha abantu barimo aho ngaho kuvura buri muntu wese afata umwanya wo kugira ngo ajye kureba izo nkomere n'icyo afashe abasidi abantu z'abaganga bafashe ibikorwa buri munsi hanyuma ndumva byaragenze rero nk'uko guhitamo kuba muri CNDD uko mwabitekerezaga byaje kumera nk'aho bibaye kimwe ubwo icyo gihe Alpha Mobile Force yabagezeho hashize igihe kingana iki tugezeho igihe hari igihe ubundi bwa mbere umunsi wa mbere n'uwa kabiri umukuru w'ingabo yari atarafata icyemezo cyo gutangiza intambara ngira ngo yafashe ku munsi wa kabiri ubwo rero ku munsi wa gatatu nibwo yaje nyangu yamaze iminsi ine itugeraho cyangwa itariki niba ari kuri 13 sinkibuka itariki ariko ubwo yazishaka wazibona nta nubwo itariki zatubaga mutwe ariko tuzi ko twabizi tugezeho nka nimugoroba mu kantu kakagoroba baje tugira turishima cyane batugezeho ariko iryo joro barambuka aba bacu n'abandi babo bazima bari batakomeretse batarushye barambuka bafata rebero twari turahatumanga ubundi hariya muri CNDD mwamazemo iminsi ingahe kugira ngo muhave igihe nigihe wahavuye nyuma kuko ndavuga mu banyapolitike kuko twagiye kuri nahavuye mu kwezi kwa ngira ngo ukwezi kwa kane kurangira ngaho nibwo nahavuye mbese byari bitangiye noneho kuba ari ikibazo na negotiation ni iki no kuvugana hasigaye gusa havugana abasirikare abanyapolitiki bitagishoboka bafite ko bitashaka kuganira na leta y'abicanyi basurumba twe ntitumbaga twaganira na leta ihagarariye ubwicanyi ariko abasirikare ko bavuga ngo bo bari ku rugamba rikabavuga ne kuko bari ku rugamba hariyo ko bahagarika biratangira batangira kuba aribo bagenda bavugana nabo b'ambasaderi bo muri Uganda wacu Mugambagi n'abandi batangira kujya baganira mbese ubwo bihariye igisirikare nibwo nagiye ngaruka inyuma ujya kuhava cyangwa mu minsi wahamaze muri rusange ni ayahe mabwiriza yaturutse ku murinda hawe abasivile b'abanyapolitike bari muri CNDD ubwa mbere amabwiriza urumva iyo twabaga turi mu kontakiti nabo buri gihe ariko amabwiriza yo kuhava ni uko ubwa mbere byabagaho bakavuga bati bamwe nyamuneka nibaze hasigare bakeya dore ntibikibaye kuko barebaga bati igihe habaye ingorane hakwiye gusigaramo abarimo bakeya b'abasivili wenda benshi ari abasirikare bakagendere babakuramo ubundi bakagenda hagira ikibaho bakongera bakabagarura bityo uretse igihe nahabaye permanent kuko naguma gusubiza za media
agomba guhura n'ayo maparti yandi abandi bakagenda bakugira bakagaruka bityo ariko nyuma magenda bose rwose nyuma hari ubwo tabanje gusigara mpasigarana na na basiti sinashonga na Patrick nyuma nabo baragenda amasigara yenyine nyuma rero nange nagiye nyuma ariko hari abakadiri bandi bari bahari ubwo ndavuga mu banyapolitiki bari bagombaga kuvugira ari muri komite executive ya RPF nige basigaye icyo gihe abandi baragiye yakunze kwabana na bunye aho ngaho masigira abandi mbese yitangiye kuba kore abasirikare bari ku ntihari hari n'abakada abandi bari ikintu cye cya politiki gishaka abo bakada bahaga bahari cyangwa na message zikoherezwa hari ikintu wabutekereza ko uvuga iki kintu sinzakibagirwa mu byo wabonye mu gihe cy'urugamba rwo guhagarika genocide yakorewe abatutsi ba ibintu ubundi byabaye ni byinshi cyane ibi bihora mu mutwe no kumva induru z'abantu bagira basakuza bababaye ntacyo ushobora kubakorera uri aho ngaho no kubona imirambo yose hariya kuko twaga tuyireba hirya hari nko kuza ubwo nyine ahafatwaga ukabona abantu bavuye muri za plafo abandi bacitse imitwe abandi bageze bate inkomere zikomeye cyane abo twajyanaga za byumba abo bagenda gufasha amaguru yaracitse n'iki utwana dutoya tugenda ubwo hari ukujya muri kubona nko muri za kiliziya ukabona abantu nk'ibihumbi bibiri bitatu batayemo za grenade baje bakicamo ukabona inyama zivanze n'amaraso n'abantu n'imitwe y'abantu n'iki kubona imbwa z'abantu zikaba ibibwa icyo gihe byari byarabyibushye uzi ko ari uko bigenda birya abantu ibyo byose byari byinshi kandi byaga bikomeye kureba ariko ikintu cyangize mutwe kubera kwibaza mbese kuko nari namenye ubwo bugome uko bukora n'uko bwagiye bukora kuko no mu byobo twari twarabonye abantu baragiye bashyira mu myobo n'iki nuko kuba mperekeze Shigarayi tuvuye hariya hazaza mu bice bya zazaza tujya za Nyamata mu Bugesera mu Gisaka ni hariya haza sike ntibagira akantuzi yo hari sekiteri nkene bagira izina ryayo noneho nuko ndavuga zaza paruwasi kera mu Rwanda twavugaga n'uburyo twakurikiraga za misiyo za paruwasi ibindi byari bitaraba nibyo byagendaga ubwo nko kuvuga Kigali Rubavu n'ahandi zaza rero kugenda tuboneza tujya mu Bugesera kuri uwo muhanda hose buri metero wabonaga umuntu intumbi imwe cyangwa ebyiri ku mpande zombi ntiharengaga metero bitabonye kuno hose kuri ndugerereye nta kindi cy'amada nibazaga se aba bantu bari bahunze babisha bahunze abantu se bari babatwaye bagira ngo bagire bakagenda babica bikarinda bigera mu Bugesera ni byambere ikibazo nibaza yangubone kuri uwo muhanda hose buri metero imwe ubona umuntu aba intumbi cyangwa aba intumbi nyinshi ariko ntiharengaga metero bitabonye intumbi kandi ku mpande zombi haruguru no hepfo ukibaza se abantu hari afite nka za kilometero zigeze kuri 15-20 se abantu barahungaga bakagenda babica bahunga nibaza se nibura se ntibahungaga kugira ngo wenda se abahunga bo ntibaboneza bajya mu bihuru hirya baboneza mu muhanda bakagenda bicara se bari babarongoye ni ikibazo rwose cyangiye mu mutwe na n'ubu nibaza ukibaza se naho ibyo urupfu byo umuntu yabibonye byose Shigarayi ni Kardinali Shigarayi yaje none ubwari bwa kabiri bwa mbere yaraje bwa mbere muri 1923 yaraje
tukiri ku murindi ndeta dusanga ku murindi dushangashirayo ni nange bamwakiriye ko president yari ahari na vice president bari bahari ni gihe secretary nayo nige bamwakiriye kunuza ku murindi gishaho hitwa gishambashayo turamwakira n'abaturage ni nabe rero ni warushindwe yari nka rushindwe nka mission cyangwa na diplomasi zapfuzo kwa papa mu kardinali wo mu Faransa ubwo yaraje navuye mu Rwanda hanyuma zayo dusangayo hariya ubwo ari ubwa kabiri aje genocide imaze irimo iba kuko icyo gihe yari itararangira na zone tampo yari itarajyaho naye kwezi sinkwibuka ariko ndibuka gusa aho twari turi tugeze turwana icyo gihe twari Nyanza yari yarafashwe na Gitarama byarafashwe ariko bari bakirwana Butare yari itarafatwe amatariki sinkibuka ariko umuntu yayirebye cyane muri kiza gatulika barayazi kuko tutahageze yaraje rero turamuherekeza aza abanza cya kuri kote ya guverinoma ahura n'abantu baho n'iki hanyuma iwacu dusanga duhuje ibyumba none ndamuherekeza rero yanyuze muri icyo gice cyacu twagiye dufata yego turaza tunyura za Rwamagana Kibungo zazazaho nyine navugaga za Bugesera anyura kuri za hari za Kiliziya n'hari za community ziraho turagenda tugera ikabwahi tunyura ya Ruhuha mu Ruhuha tunyura tugera ikabwahi ikabwahi rajya kuvugira amasengesho abasenyeri bahaguye arajya kureba aho baguye babarasiye mu ishuri ry'ikakurazo hanyuma araza avugira misa kuri ntuza kuri muri kiliziya muri basilika ya Kabgayi niho bari barabashyinguye nibo bibangize nijoro tuje turara mu Ruhango ndamuherekeza mugeza ari muyekeze n'igihe ari mukuru nkuri abandi bacu tuba turi hamwe ariko hari n'abasenyeri bari abarubwijanga n'abandi nabo bari bamuherekeje tumugeza kuri frontier y'Urundi arakomeza agiye Bujumbura arata niho rero naboneye ibyo ngibyo ukurikije ibyo wabonye naho u Rwanda rwerekeza n'ingamba leta ifata iki gihugu wagiye ugira umusanzu wawe wa bugufi utanga mu nzego zifata ibyemezo niki wabwira abantu bapfobya bakanahakana genocide yakora abatutsi ariko byumwe hariko ubwira abato abato bari bo bose se kuko hari abato hari ibice byinshi by'abato hari abato bari mu Rwanda bigishwa ibyiza ndetse bari muri leta kuko ubu ngubu urubyiruko rusigaye rujya muri leta rujya mu buyobozi guhera ku nzego z'ibanze guhera ku isibo kurinda ugera mu nteko no muri minisiteri abo ngabo barimo barakora politike baranayize baranayigishwa barimo barubaka igihugu cyabo n'abandi mbese bariho bafite hari abari mu mirimo y'ubuhinzi hari muri imirimo y'ubucuruzi n'ibindi byose bakora hari n'abanyeshuri bo bari mu gihugu cyiza urabona uko kigenda gitera imbere urabona uko bitaweho nuko tudafite byinshi iyo tugira byinshi wenda tuba turenzaho tugeze ariko urabona ko ari igihugu kigenda gitera imbere gifite icyizere kandi giha umwanya ukomeye urubyiruko abaturage bagiye bigishwa ubumwe ko ari bwo nkingi yacu yo kubana tukabona uko twubaka n'amajyambere yacu ibyo rero barabyiga bafite umwanya n'ababyigisha ariko wenda hari abato basomye ku burozi ubwo bari abahunze abagiye bari intera hamwe bagiye barishe bakabatwara muri FDLR kugira ngo baze barwanye leta baze kongera gukora genocide barimo babigisha nabi babaroga mbese bagenda babaroga babwira ko
ibyiza ari kwica umututsi igihe umututsi wese akiriho bakwiye kumwica bakamukuraho niko nibyo bagenda bigisha bakabyita ukundi ariko nicyo baba bavuga harimo abari mu mashyamba nyine bashobora kurwana ariko nabo bagenda batsindwa buhoro buhoro ariko bakaba barabyigishijwe nibabuye ubwo aho bagenda bajya niyo batsindwa ubwo bagifite ibyo bitekerezo akaba ari n'abandi bahunganye n'aba bakomeye b'abana babo bahungiye i Burayi bo bagiye babyumva mashereka y'abanyina na base babyigisha babyigishwa n'abase bimwe bamwe barabyize mu mashuri ariko mu mashuri y'iribura yo ni wenda ntibabibigisha bakaba arimo ahubwo bagenda babikwiza hirya na hino iyo politiki mbi yo kumva y'amacakubiri bayifite abo rero icyo urumva bose icyo nababwira bamwe abari mu buzima bwiza ndababwira nyamuneka nimuhaguruke mukore igihugu cyacu gitera imbere nta gituma dukwiye guhora turi abakene dukwiye kuzabana n'abakire nk'abandi n'abandi umutwe bakoresha natwe turawufite n'amaboko bakoresha natwe turayafite hari habuze ubuyobozi bwiza none burahari ibitekerezo byari bibuze kera none ubu birahari nibahagurukire bubake iki gihugu bazagisigira abana aho kimeze neza abo rero bandi bo icyo nababwira ni uko ubundi umuntu yari uburozi iyo bukinjira mu Kinyarwanda baravuga babaha imiti ituma babugarura barabarutsa nagaga kuvuga kuruka ariko barabarutsa bikagera iyo bikinjiramo ibyo rero kuko benshi keretse nk'abatoya cyane b'imyaka mike bakijya mu mashuri ubwo ngubwo bene niho baje mu Rwanda umuntu akabigisha biriya akabereka ibyo ari byo byatuma iyo miti yatuma ibikigera mu nda bigaruka ibyo bumvise vuba batarabyemera ngo nabo batangiye kugenda babyigisha abandi ariko hariho babikuriyemo nyine barabyemera ubu barimo babyigisha aho ngaho rero ubwo ni umuti utakigwaribye ahubwo umuti umuha ni wa muti kuko bwarakwiriye mu ahantu hose ubwo umuti n'undi gushaka undi muti utari uwo kurutsa ni umuti wo kugenda ukuramo buhoro buhoro kuramo kariya unyura mu mitsi igenda ubwo rero ariya nawo ni ukureba utinya ubwo ni ukuvugisha buhoro buhoro icyo kigisha buhoro buhoro ni abantu kubihagurukira abantu twese tukabaganiriza tukabereka barabyumva bakabitega amatwi nubwo babyanga bakakora ibindi ariko baba babyumvise icyo babeshye tukakibeshyuza abo babeshye twabeshyuza none burya bizageraho babone ko basigaye bavuga ntibikire icyo bitanga baravuga leta y'u Rwanda nabi ariko igatera imbere bavuga leta bata abantu baricana bakabona nabo hari amahoro muri Afurika ubwo rero bagenda babibona inyuma ubundi bakagenda ubundi babibwirwa n'uko wenda ubwo wabigira kuko tukababuza abandi bana batoya kugira ngo be kubibashyiramo cyangwa niba bigira natwe tubasubize noneho abo batoya bakibibwira bazabone bajya baza birebere barebe uko bimeze ubwo bitume babura abo baroga kuko icyo bafite ubwo buruzi bashaka kubuha abandi ubwo abana b'abaruzi bigakoroga ubwo bashaka kubuha abandi ubabujije rero abo baroga byazashira uburuzi bwabagumanamo bakazapfana nabwo cyangwa se bakwemera mukaza mukagenda mubukuramo buke buri mu birenge buri mu mwagufwa biri handi ugenda ushakisha imiti igenda ibukuramo bakagenda baza ubwo iyo miti nuko hari imiti yo kuza bakareba mu Rwanda bakareba uko ibintu bimeze bakitegereza bakareba uko intambwe zigenda ziterwa yo kuganira n'abantu yo no kureba kuganira na politiki zirimo hano bakazireba niyo gifite ibyo bitekerezo bibiri ko niyo arimo abivuga abayumva mu mutima arimo abeshya wenda bivugira ko ari ibintu yarezemo ariko bwa bukana bwo kumva ko yanzu y'inguyu burashira buriya bagiye baza tukaganira bakaza hano bakirebera bagasubirayo ubwo bukana bwagenda bushira niko kubavura ya miti y'igihe kirekire itari iyo kubarutsa nk'iyo nk'abakibibona abo bana bate bakibibona
bake bari muri za secondaire za primaire za shaba kubibarutsa baje bakareba ukabona ko ibintu bikora bavuga bati babandi barabeshya ibyo cyangwa tuyashya sibyo bibwo ni ariko bari yabandi babikuriyemo ba ubwo nuko baho umuti wigiye kirekire nuko za bakareba nuko kuganira n'abantu ni no kubima abo babwiraga kuko basigaye babwira abantu bakora ntacyo bitanze bagera bagaceceka bamba batigihe bagacira bagaceceka nibwo kwanze kwabakuramo baje babona ko ibintu bigenda neza byambururu y'urwango wende gatangira kugenda igabanuka bemeye kuganira n'abantu twese tugenda tubasanga nabwo bakumva ko ari abantu barimo baganira ubwo rwanga rukavamo kagenda ruvamo buhoro buhoro ibi ntibyabuze ko bagenda babuga ibyo batangiye babuga bakabivuga ariko nyuma abantu babambuye abagendaga bibabwira abagendaga bibabwira benshi bari aho batazi ikintu ko bibamburuka babwiza kuri batajya kureba byabuga ati ibyo tuvuga ko nta gukibitega amatwi reka turekeraho nibyo rero niko twakora ubu tugiye kubyina intsinzi ku nshuro ya 2026 u Rwanda rubohowe na genocide yakorewe abatutsi ihagaritswe ariko turi mu bihe by'icyorezo cyateye isi yose giterwa n'agakoko ka corona COVID-19 ni ubuhe butumwa waha abanyarwanda bazakurikira iki kiganiro cyangwa bumva ururimi rw'ikinyarwanda bazakurikira iki kiganiro gica kuri kwizingira YouTube channel icya mbere nuko banza kubabwira nti rwose mugira imana mugira ubuyobozi bwiza kuko ubuyobozi bwafashe icyemezo kare mfata icyemezo ibintu bitaraba nabi buratangira kuyikumira COVID kuko igihe twayitangiriye ahandi mwabonye ko byagiye bimera nabi cyane kandi rero Rwanda rwacu rwari rukinguye cyane kuko abaturisti n'abandi barazaga benshi bashobora kuba bituzanira icya mbere bari kwe gushimira ubutegetsi bwacu bwafashe icyemezo hakiri kare bugafata n'ingamba zibuza yuko ibintu bigwira gufata n'ingamba zo kubuza ko byava mu mijyi bijya mu cyaro ko mu cyaro byajya kuruhanya kugira ngo babikuremo ariko mijyi abantu babegeranye kandi haba hari hafi abantu bagenda babibona ariko si nibyo byatumye n'icyaro kigumaho gikomeza gikora imirimo yacyo yo guhinga ubwo rero bahinze ntitwigeze dusonza kandi barashonje nagituma abantu batarashonje n'abatakoraga barabonye ibyo kugenda babaha ubwo buyobozi bwacu bwakoze bwambere bwafatiye igihe icyaka bishyiraho ingamba nzima zatubujije kugira icyo cyorezo ngo kitukubite cyane kidukoreho yene nababwira yuko n'urugamba twagiyeho rundi runakomeye kuko kandi no kurwana n'umwanzi utareba handi umwanzi baramurebaga ahari harase na ukarasayo ahagiye na ukajyayo yagira ibyo yigisha bibi ukabyigiye ukagenda ubinyomoza ako ka virusi ko ntako karizira kagenda na mupaka na kintu ntacyo kavuga nitwe twirirwa tuvuga urumva rero ni umwanzi ukomeye ariko mwabonye ko urwo rugamba twarugiye ubwo rero icyo tuzatuvuga mu myaka 2026 tuhoye igihugu cyacu icya mbere ni icyo ko hariho ubuyobozi buzima buzi gukorera ibintu igihe bugashyiraho n'ingamba nzima ariko cyane icyo dushimira n'abanyarwanda disipurine yabo icyo bahaye gukora bagikoze nk'ubu iyo urebye bavuze ati guma mu rugo wabonaga ari bake bagenda barabyumvise baguma mu rugo burya umuryango ntuburi ibigo ntihaburaga bagenda ariko nabo polisi ikababuza baho bavuge bati nimwambare masike udupfukamunwa barayazambara bose aba ntihaburamo ababyica ntibibura ariko bigenda bikorwa no gushimira uretse ko nuko iyi myaka yo kwibohora yacu tumaze 2026
yatumye tugira ubuyobozi bwiza bureba kure bugashyiraho n'ingamba zinakurikizwa neza ariko tugira n'abanyarwanda bamaze kugira icyizere ubuyobozi kubugya ni ukugira icyizere ubuyobozi kwabwiraga bati ni muhumure ni gumaho ngaho ni hagira ugira ibibazo binini tuzamutabara ariko ni muhumure kugira ngo ibintu nibijye nyuma tuzashyiraho n'ingamba zindi zo kugira ngo ubukungu buzatangire bwongere bukore urumva rero no kuba twaragize abanyarwanda bumvi ba politiki bakayemera bakagira niyo discipline yuko kuko babyumvise bizeye ko abayobozi ibyo bababwiye ingamba bashyizeho kuko arizo arizi bagira neza ugasanga rero nabone iyo myaka yaduhaye nabo abanyarwanda bumva politiki nziza bakayizera bakagira icyizere kugira ngo bakore ibyo bari basabwe bigatuma rero ingamba zagiyeho zikora kuko buryo zishyizeho kwagira ingamba nziza ariko abantu batazikurikije sigapfa tugize imana tubonye abayobozi bafatira ingamba bakazifatira igihe kandi bagafata ingamba nziza ariko dufite n'abanyarwanda bumva neza izo ngamba bizere ingamba zashyizwe n'abayobozi bakazishyira mu bikorwa nicyo cyadukijije ibyo rero twabihawe n'iyi myaka tumazemo 26 yo kwibohora ukaba wavuga ko wabwira abantu ko abanyarwanda bibohoye by'ukuri umva ni kwibohora ni ahubwo ko bari mu nzira yo kwibohora buriya bari mu nzira kuko kwibohora ni inzira ndende buri igihe cyose tutara turimo buturiboha mu by'iterambere mu by'ubukungu mu by'amajyambere muri za tekinoloji turagenda twibohora igihe cyose tutarageraho ibindi bihugu byageze bituri imbere ubwo nta turibohora neza kwibohora ni inzira ndende igihe umunyarwanda hakiri abanyarwanda akiri umukene atarabona ibyangombwa mu gihe umunyarwanda wese atarabona ngo ajye mu mashuri yige agezeho yumva ashoboye ndetse haboneke n'abandi n'abadashaka wenda kwiga ibindi biga iby'imyuga nabo bagezeho bashoboye igihe wenda umunyarwanda atarabika amafaranga kugira ngo ajye agira amafaranga nayo kujya kuruhuka agira havura abana be n'umuryango we hafi kandi avuzwa byose agira aho yiga hafi kandi yiga byose ubumenyi bwose bushoboka agire n'aho akora kugira ngo ashobore kujya yibikira amafaranga atuma agira aho akora bimubesheho buri munsi kandi arye neza yambare neza noneho ashobore no kubika amafaranga ashobora kumuzamutunga ashaje cyangwa kuzagira abikira abana be cyangwa no kugira igihe kimwe na kimwe akavuga ati reka njye kuruhuka ndebe ibindi bihugu ngende urumva iki gihe tutaragera kuri ibyo uburyo urugendo ruracyariho nicyo gituma avuga ko urugendo rw'ikwibohora ruracyariho ni nayo mpamvu mufata mwashyizeho ziriya ngamba leta y'u Rwanda yashyizeho ziriya ngamba zo kugeza muri 2050 nyine ziriya ngamba zo kugeza kuri 2050 kuvuga bati tuzaba tugeze kuri ku rwego rw'abandi bariya b'ibihugu byateye imbere bigeze buri munyarwanda afite nk'ibyo nawe zimvuge ubwo nibwo kwibohora bizaba ariko hari ubwo icyo gihe wasanga tugomba kunakomeza izindi ngendo wenda ibi bishobora kubyara ibindi ukagomba kugenda ubyibohoraho nabyo ariko aho ngaho nibwo kwa kwibohora twavugaga dutangira n'ubwo ngubwo ariko ushobora kubyara ibindi ubwo muri 90 ni uko twashakaga nizo za etapu zagomba kugeza hariya ukurikije ikiganiro tugiranye ku izingiro YouTube channel hari ikibazo ntakubajije kijyanye n'umurongo w'iki kiganiro watubwira nk'ikibazo wenda utabaje bivuze ati mbese kuki byananiranye gushyiraho iya leta kandi aricyo cyari cyazanywe abantu byarananiranye kuko buriya emirende yari yarafashe leta yarafashe n'abanyarwanda bari mu Rwanda abayobo yari yarabigishije guhera ibintu byigishijwe kera by'urwangano rw'abatutsi byo ni ibya kera si nabo babitangiye byatangiwe na parmehutu ndetse batangira kubyigisha abana
guhera muri za 64 batangiye kujya babyigisha abana batoya batara muri za materinere na za primere na za universite buya ni byo nabyo buya muri za 70 n'ahandi ntago ari abantu bakuru bari bagikora kujya kwica abatutsi byakorwa n'abanyeshuri usanga amashuri ariyo bagenda babikora muri za guhera muri za 70 kuvuga ko bari barize barabyigishijwe usanga abanyeshuri aho bari bandika ngo hadura hanaho umututsi ariga kuki abatutsi bakiga n'ibindi ukomwa ari abanyeshuri ari urubyiruko rubyandika urumva ko bari barigishijwe Eminende rero ko yaje yashyizeho icyo gitekeze ko cyari cyarigijwe hose none ishyiraho za structures aho gikorera kugira ngo noneho aho igihe bateguye genocide ibone ko yinjira hose muri rubugo igera kuri buri muntu wese mbese yarurangiza ariko rero niko nabandi nabagerageje kuyarwanya yabarushije amaboko undi bukugo tuje hari ayo maparti MDR PSD PR PDI n'izindi n'andi maparti bari baje bundi bari bira bose bavuga bati turayirwanya n'iki itangira batangira kwicamo ibice bibiri buri parti bamwe bajya ku ruhande nabandi batagiye ku ruhande rumwe ibatera ubwoba ibatera ubwoba rwose basigara nta kintu bavuga bakavuga ariko mwavuga n'ikintu nimugoroba bababwira bata attention bakabireka reka nkwiye nk'urugero nk'igihe gatabazi yapfaga twarumvikanye n'amaparti twumvikana ko amaparti twayagira icyo agenda atanga kugira ngo tugere kuri manifestation ya gatabazi twagombaga nyine ku munsi ukurikiyeho ko agomba kugira manifestation nini y'abantu bakava hirya no hino bakamanifesta bamagana urupfu rwa gatabazi none tujya mu nama hamwe Emerende CDR mbese twese n'andi maparti twe baduha kugira ngo tuzatanye amafaranga yo kugura amabisi yo kuzana abantu hirya no hino kugira ngo bizaze bateranire muri Kigali ntuza MDR kuko yari muri guverinoma yuko twagira mungu na bazamubiriza abantu babo ariko noneho ko premier ministre agata azajya kuri radio na twagira mungu none bakavuga bati bagasobanura bati igituma tugiye ku manifesta bakabisobanura PSD rero kuko ariyo byarebaga nayo yaguma kumubiriza abantu ariko yo yari ifite inshingano yo kunyura muri Kigali igenda ibwira hose ko abantu ejo hari manifestation n'izindi mbese urumva buri parti yagiye ihabwa ibyigende ijya gukora ubwo turabiganira kuri uwo munsi hanyuma twagomba kongera kuvugana nimugoroba tuje turababura twe turababura hanyuma parti yose turayabura bya bindi dutegereza tutiwende ngo barimo barabikora ariko tuje tuzanye amafaranga kugira ngo tugure twahaye n'abantu bazakodesha amabisi hirya no hino bakatubwira abo bazagenda babakura aribo bagomba kugenda tubwira ko bazagenda babakura twari ko twabwiye n'abacu ko tutageragamo n'abacu kugira ngo bazaze nyuma rero ubwo turababura uwo mugoroba nimugoroba kuko na radiyo icyo gihe wari uyikuriye yari uwo muri MLND yari uwo muri MDR tutegereza ko twagira mungu na gato bavuga yo wapi kuri uwo mugoroba dutegereza ko PSD na Banzamurambaho bakora wapi barabura bose none bitangira gutelefona ariko nza gutelefona kuko nijya wari ushinzwe kubikurikirana nza gutelefona nshakisha Nzamurambaho ndamubura bajya batwagira mungu ndababura bamugenzi bo bari bataranagenda nabo barabura hanyuma tuza kugera ku ntuza tutarapfuye ariko nza kubona bagafaranga naho bagafaranga nabo bategereje ko Nzamurambaho ajya mu ntuza akababwira bagatangira bagashyiraho ko bagenda bagira mu modoka bavuga hose mu ntuza nabo baramubuze baramushakisha baramubura
twabtinze ngango anyita ati natwe twamuze none mbaza abandi bo muri MDR bati twagira mu twamuze niwe birapfa ni twagira icyo dukore none none twamenye ibyabaye kuko ntibatubwiye ibyabaye ariko witwa mbere abahizi bari muri PSL niwe waje kubavamo mbere abahizi Jean Baptiste niwe waje kubavamo ariko atumbare ati burya twagiye ati buri muntu za buri parti ukuriye parti ntuza zakamureba ntuza bamwitaga akazina ke Sirino Rwombo ariko nibagiye izina rye yari Derekao wa Habyarimana ni rukirujugira rujuru nibigize izina rye ariko bamwitaga Rwombo izina rye izina rye Sirino yaze kubareba bose baragenda bareba arabwira ngo nibabikora aragatoye ariko ati muhumure kugira ngo bagere kagenda bahana kantu ariko atari ko nimuntu abikora kuko mbere abahizi niwe wagiye ati yagiye batuntu kandi bakatubwira ngo tubikora turagataye ariko aranabashyikire abahana gasopo ati mujye muragatoye nuko byapfuye urumva rero ni Habyarimana yari kufite kwa bafite bose abantu bari baragumye u Rwanda ndi navuga ko asanga hari ukuntu yari afite abo bantu n'abamurwanyaga yari afite ukuntu manipira kandi akamanipiza byombi pressure yo kuvuga ati ndabatikura no kubaha ibyo bitaga intoryi no kuziba ibyo ntibabikwemerera ariko mbere abahize yarabivuze kuko nawe baje kumureba nise bageze ati ngiye nabifashe nyine nkuko ati niba ndibabifashe ati nicyo cyatumye tutagaruka Icyo ngicyo kandi barahakane ngo rekare cyakora ari kurumba ubu niba barayimuhaye kudahuza wari bitanzeho urugero kuri icyo gihe cyo cy'urupfu rwa Gatabazi wari ukuriye PSD no kubimishyikirana itarashyizwe mu bikorwa haraho bifitanye isano ntabyo none se ubwo urumva twaragenda tukaganira wajya kugira none se mu parti sibwo yacitsemo ibice bibiri ari aba mugenzi bakagira ibyabo ba MDR gaca mu bice bibiri PSD gaca mu bice bibiri PSD ntabwo yiceye mu bice bibiri ariko nanu yagize ibice bibiri bitumvikana mu imbere ariko ntiyigeze igira ngo umwe agiye kugira parti yindi agira parti iyo rero bigatuma bitagira nabwo ubwo ngubwo niko byabitindije nkubwo kurahira igihe Habyarimana yarahiraga yararahiye ariko yavuze ngo aje kurahira abwira abadepite bari muri ibyo bice bindi bya power ngo baze kuza kurahira abandi batari muri power aragenda buri wese akohereza abasirikare bakabahagarika noneho tubyumvise twanga kujyaho kurahira Habyarimana araza afite na tendereye abantu ba Front Patriotique bataje kurahira ati RPF ntuza FPR ntabwo yaje kurahira ati rero ubwo ndarayebwo bizabigira ukundi ariko twanze kujyayo kuko yari yabikoze ku buryo haza gusiza groupe ziza abandi umuntu yagendaga mu rugo rwa hari akamufungiraho aho baraza azazi burahiza azi ko turi buze wenda ubwo yarashyizeho n'abandi urumva ariko byaranarangiye iyo biba bityo iyo birangira nibura abantu baba bariteranyije bakigira za manifestation ariko ntacyo kigeze gikorwa kuko nyine yari yarabifatiye bose nabo bitwaga ko bamurwanya yari yarabifatiye hanyuma uwo munsi wa muganiye makuru agaragaza ko mutagiye kurahira umunsi Habyarimana yarahiraga iyo mujya kurahira ni iki mwari guhomba mba iyo tujye kurahira haba hararahiye ba mugenzi n'izo ntuza na barumva twagiye kurahira barangiza bakarahiza bari abandi bari muri power bakajyaho rero ubwo muri guverinoma hajya FPR na MLN na power kaba arizo zijyaho bari abaturagira mu mwuna bari ntabwo bajya kujyaho kuko bari babujije ibyo byari guhombya iki RPF inkotanyi urumva nta ubu ni kuvuga ko ni MLN yabaga iriho kuko ni ba power gusa babaga bari mu buyobozi n'abandi bariho byari bihomye nyine kuko power yonyine niyo twari duhanganyije
ingo kuvuga ko tugiye kujya ku rugamba nta leta y'ubumwe ikibaye ubu ni yari kiriho leta y'umwe yari ibuyeho dushimira cyane nyakubahwa titurutarimara waduhaye iki kiganiro urakoze cyane nawe kuza kunyibuka aho ndi muri kuma mu rugo urakoze